Ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu muzabana. Ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu azakubera umudamu, ryarangije kwemeza yuko azakubera umutware. Ujye usobanukirwa neza, umenye neza yuko Imana nubwo murimo mukundana, urukundo rwanyu yaruhaye umugisha. Urukundo rwanyu yamaze kurwebera kera yuko azakubera umutware cyangwa se akakubera umudamu. Mushyire mu rugo nimba uri kubona icyo kimenyetso. Mwemerera kubera umutware nimba uri kubona icyo kimenyetso. Mwemerera kubera umufasha. Yesu nashimwe bene data, nizere ko mumeze neza, nizere yuko muri amahoro. Birashoboka yuko nawe hari umuntu muri kumwe mu rukundo, ariko uyu muntu ukaba uri kumushidikanyaho, ukaba urimo wibaza uti ese nubwo turimo dukundana mwari runo rukundo rwacu, ese urukundo rwacu Imana yurimo? Urukundo rwacu rufite iyihe ntego nyirizina? Urukundo rwacu Imana yararwemeje yuko tuzabana, bikagucanga bikakuyobera. Birashoboka yuko tujya dukundana tukaba ariko dukunda dufite umutima uhagaze cyangwa se ibindi bitekerezo bitari hafi, tuvuga uti ese n'ubundi turamutse turimo dukundana gutya ariko se dutakarizwa igihe, ari nk'igihe ari kuntakariza se cyangwa se nanjye ndi kumutakariza igihe, bikazarangira n'ubundi ashakanye n'undi cyangwa se njye nshakanye n'undi, bikagucanga bikakuyobera. Rero muri iyi video inje kukubwira ibimenyetso bine simusiga Imana ubwayo ikwiyerekera mu rukundo rwanyu, Imana ikwiyerekera muri iyo relationship yanyu, ukamenya neza yuko uyu muntu ari we Imana yakugeneye nta kabuza, ukamenya neza yuko uyu muntu byange bikunda Imana yamukugeneye kugira ngo akubere umutware cyangwa se akubere umudamu. Ibi bimenyetso ndi kukubwira ni Imana ubwayo ibikwiyerekera, Imana ubwayo ibikwiyerekera kugira ngo ubigendereho, uve muri urwo rujijo, usobanukirwe, umenye neza yuko uwo muntu muri kumwe nubwo muri kumwe urwo rukundo ariko atari kukwangiriza igihe cyangwa se atari kugutakariza igihe. Ngwino rubane nanjye muri iyi video, njyewe mugiye kubana nitwa Niyo Kwizerwa Eric. Iyi ni channel yitwa Hindura TV, kora subscribe aho ngaho ufungure n'inzogera kugira ngo ibi biganiro byacu tunyuzaho ntukozage ntibikabigucika, ahubwo ujye ubibona mu bambere. Iyi ni channel imaze guhindura benshi ubuzima bitewe n'inyigisho tunyuzaho. Tunyuzaho inyigisho z'ingirakamaro, tunyuzaho inyigisho zigirira abantu umumaro, ziyobowe n'Umwuka Wera, ziyobowe n'ijambo ry'Imana, ziyobowe n'Umwuka Wera. Nawe rero ubaye umwe muri aba bantu bakurikirana iyi channel yacu, nta kabuza twakwishima cyane, kandi nta kuntu wazigera wicuza impamvu wakanze subscribe ukurikirana iyi channel yacu. Kora subscribe rero ufungure n'inzogera, hanyuma iyi video yacu nuza kwikunda wibuke kuyilikinga, wandike no muri comment utubwire ijambo ngo nayikunze. Imana iguhe umugisha. Ubundi muri makeya cyangwa se mbere na mbere Imana yaremye umuntu. Yaremye ibintu byose ariko igeze ku munsi wa kane irema umuntu. Imaze kurema umuntu irema uwitwa Adamu. Adamu Imana imaze kumurema irangije imuryamisha hariya, imaze kubona yuko adakwiye kuba wenyine imukuramo urubavu. Imaze kumukuramo urubavu rumwe iruremwamo umugore. Bityo rero Adamu we byaramworoheye kugira ngo amenye umufasha wiwe, kugira ngo amenye uwo bazabana cyangwa se uwo bagiye gukomezanya ubwo buzima. Yarabyutse amubona aho ngaho aravuga uti ngo uyu nguyu ni akara ko mu mara yanjye, uyu ni akagufa ko mu magufa yanjye, azitwa umugore kuko ankuwemo, kuko avuye mu rubavu rwanjye. Hanyuma biba ngombwa nyine yuko wehe asobanukirwa, amenye nyine impamvu nyine wehe Imana ibimukorera ibyo ngibyo, kuko yari imaze kumwereka uwo bazabana. Bityo rero twebwe muri kino gihe biratugora cyangwa se bikatuyobera kumenya dusobanukirwe neza abantu Imana yatugeneye kujya tuzabane nabo, bikaducanga, biratuyobera cyane, bigatuma tugendera mu kintu cy'iki ikigare. Ikigare tugakomeza dukundana tudafite uru rukundo rwacu bimeze bite, target yarwo ni irihe, ndetse rimwe rimwe tukanayiha muri twebwe muri mind zacu, ariko atari ko Imana ibitekereza. Nimba rero uri umukristo ukaba uri gukundana n'uwo mukobwa nta kindi kintu umugamijeho, umugamije kumushyira mu rugo, umugamije kugira ngo akubere umufasha, cyangwa se ukaba uri umukobwa nta kindi kintu ugamije kuri uwo musore, ukaba ugamije kugira ngo azakubere umutware, utagamije yuko mwasambana cyangwa se mwakora ibindi bindi byo kwishimisha k'umubiri nyine by'abapagani. Egera hino nkubwire, burya hari ibimenyetso tugenderaho cyangwa se Imana idusura ikatwereka yuko aba bantu turimo dukorana nabo tuzabana nabo, nubwo rimwe na rimwe tutabiha agaciro. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka yuko uwo muntu muzabana, kandi uwo muntu Imana yabahaye umugisha kera cyane, ni igihe mushobora kurota muri mwebwe. Ukabona umwe muri mwebwe cyangwa se umusore cyangwa umukobwa akarota akabona ari kumwe na chéri wiwe, ari kumwe n'uwo fiancé wiwe, ariko bajya kubona bakabona barimo bagenda, urugero nko mu nzira, bakabona bakubura amaso bakareba mu kirere bakabona umukororombya. Iki kimenyetso, inshuti yanyu, uzajya ucyitondera. Nubona uri kumwe na chéri wawe muri mu nzozi, uri kurota ubona uri kumwe na chéri wawe, ariko mwakubura amaso mukabona mu kirere hari umukororombya, umukororombya, ujye usobanukirwa neza, umenye neza yuko Imana, nubwo murimo mukundana, urukundo rwanyu yaruhaye umugisha, urukundo rwanyu yamaze kurwemera kera yuko azakubera umutware cyangwa se akakubera umudamu. Abantu benshi bakunze kubisuzugura ndetse no kubipinga, abantu benshi bakunze kubitesha agaciro bitewe n'uko bavuga uti ngo niko byahoze n'ubundi, nta kibazo. Inzozi, inshuti yanjye, ni kimwe mu bintu Imana ikoresha isura umuntu, ikamwereka ibiri kuba, ibyo ari kunyuramo ako kanya, ndetse ikanamwereka n'ibizaza mu minsi iri imbere. Ntugasuzugure inzozi, kuko inzozi ni imwe mu mvugo ya gatatu y'Imana ikoresha ku bwoko bwayo kugira ngo imenyeshe abantu amakuru yayo aturutse kuri yo. Imana rero nigusura ikakwereka umukororombya mu kirere, ukabona uri kumwe na chéri wawe murimo muragenda, ukabona umukororombya, inshuti yanjye, ujye umenya neza yuko Imana iri kukubwira yuko uwo muntu byange bikunde Imana amaze kumwemera, Imana amaze kwemera yuko azakubera umutware, Imana amaze kwemera yuko azakubera umufasha, Imana amaze guhereza umugisha relationship yanyu, Imana yamaze guhereza umugisha uwo mubano wanyu, kuko muzabana mubyarane hungu na kobwa. Kuko umukororombya ushushanya isezerano. Mu gitabo cy'Itangiriro ibice 6, Imana yigeze kubwira Nowa, iramubwira iti: "Reba mu kirere, mpasize umukororombya kugira ngo nsezerane namwe isezerano yuko ntazongera kurimbuza isi amazi, nsezerane namwe isezerano yuko ntazongera kwibesa ndi Uwiteka ngo ndimbuze isi amazi." Iryo ni isezerano. Imana nikwereka umukororombya rero, inshuti yanjye, ujye umenya neza yuko iri kukubwira yuko uwo muntu ari we sezerano ryawe, ujye umenya neza yuko uwo muntu ari we inzozi zawe, ari we Imana yakugeneye kugira ngo akubere umudamu cyangwa se akubere umukobwa, akubere umutware. Ntugasuzugure kino kimenyetso, inshuti yanjye, ntukagisuzugure. Iki kimenyetso n'Imana ikikwerekera. Benshi na benshi bakunze gusa nkaho babinegeje cyangwa se bakabica amazi, bakavuga uti: "Ibintu by'inzozi se, ibintu by'inzozi urereba nta kuntu njya n'izi nzozi." Ariko nshuti yanjye, nurota ukabona muri kumwe, mwanyura mukabona mu kirere harimo umukororombya, ujye usobanukirwa ndetse umenye neza yuko Imana yarangije guheza umugisha urwo rukundo rwanyu, hanyuma yemeye yuko muzabana. Mushyire mu rugo nimba uri kubona icyo kimenyetso, mwemerera kubera umutware nimba uri kubona icyo kimenyetso, mwemerera kubera umufasha. Panga imibare ivamo nimba ujya urota icyo kimenyetso. Ikindi kimenyetso simusiga Imana ikwereka mu rukundo rwanyu cyangwa se mu relationship yanyu, ukamenya neza yuko uyu muntu Imana yamukugeneye kugira ngo muzabane, ni igihe uzarota muri wowe ukabona wowe na chéri wawe cyangwa se wowe na fiancé wawe, ukabona mwicaye mu bwato, murimo muragenda mutembera mu Kivu. Iki kimenyetso, inshuti yanjye, nubona muri wowe ukarota ubona wowe na chéri wawe mwicaye mu bwato, bushake bube buri no kugenda gusa, bushake bube bunanahagaze aho ngaho, ariko mukabona mubwicayemo gusa ubwato ubu ngo botton, muzamenye neza yuko iki ngiki kimenyetso simusiga Imana iri kukwereka yuko uyu muntu azakubera umutware cyangwa se akakubera umudamu. Ntukabisuzugure, inshuti yanjye, cyangwa ubinegereje ubiteshe agaciro. Menya neza yuko Imana iri kukwereka yuko uwo musore muzabana, umenye neza yuko Imana iri kukwereka yuko uwo mukobwa muzabana. Nubwo ubona bimeze gutya, birashoboka yuko hari igihe dutekereza tukavuga uti wenda ubwo ni amarangamutima yacu ari kubitubwira, cyangwa se n'ibyiyumviro nibyo dutekereza biri gutuma turota zino nzozi. Oya, nshuti yanjye, wibuke neza yuko n'Imana ikorana na mind zacu, Imana ikorana n'ibitekerezo byacu, Imana ikorana na nanone n'amarangamutima yacu, ikatwereka ibyenda kutubaho mu nzozi. Mu nzozi niyo nzira nanone Imana ikunda kunyuzamo kuri buri muntu wese kugira ngo imumenyeshe amakuru yayo, ayo makuru ayiturukaho. Nurota rero ubona wowe na chéri muri mu bwato. Nurota ubona wowe n'umukunzi wawe muri mu bwato, murimo mutembera mu Kivu, kabone n'iyo bwaba buhagaze aho ngaho, menya neza yuko relationship yanyu, uwo mubano wanyu, Imana amaze kohereza umugisha kera. Uwo mubano wanyu Imana amaze kuwuhereza umugisha yuko mugomba kubana nta kabuza. Hari igihe uba ufite ibitekerezo muri icyo gihe ukavuga uti: "Ariko se uyu muntu nibwo turimo dukundana? Ariko se uyu muntu koko niwe?" Nurote izo nzozi, uzamenye neza yuko Uwiteka yemeye yuko uwo muntu akubera umutware, uwo muntu akubera umudamu. Mushyire mu rugo, bipange vuba, kubera yuko uyu muntu arakubera umutware. Uyu muntu mu minsi iri imbere niwe uzakubyarira abana. Uyu muntu mu minsi iri imbere niwe uzakubera umufasha. Mushyire mu rugo. Yesu nashimwe. Ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu muzabana. Ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu muzabana. Ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu azakubera umudamu, ryarangije kwemeza yuko azakubera umutware. Ikindi kimenyetso kizakubwira yuko ijuru ryarangije kwemeza yuko uwo muntu nanone muzabana, akakubera umudamu, akakubera umufasha, ari uw'Imana yaguteguriye kuva kera hose, ari uw'Imana yaguteguriye kuva kera hose utaratangira no kumukunda, ari Imana yakugeneye nubwo mwahuye gutyo. Hari ubwo Imana iba yaranamukugeneye kera cyane wowe utabizi, kuko yabwiye Yeremiya ati: "Njye nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, ndakweza, ndagutunganya, ngushyira kuba umuhanuzi uhanurira amahanga." Nawe rero hari igihe Imana ikuremera umuntu, ikamukuremera kera cyane, ukaba wirukanka mu bakobwa utereta, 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 cyangwa se ukirukanka mu basore bagutereta, ariko nyirizina uwawe ahari. Ikizakubwira rero yuko uwo muntu ari uwo Imana yaramukugeneye nanone ni ikindi kimenyetso cya gatatu. Ni igihe uzabona muri wowe mu nzozi murimo mwashyingiwe, mwakoze ubukwe. Nyimvuga yo gushyingirwa, nshuti yanyu, byumve neza. Benshi na benshi hari igihe bavuga uti ngo gushyingirwa se ni ugupfa, tuba twapfuye? Oya, gushyingirwa mvuga ni igihe uzabona muri wowe wa muntu wawe muri kumwe mu rukundo, ukabona noneho mwashyingiwe, mwambikanye impeta, mwashyingiwe, mbega nyine umwe yambaye ikoti, undi yambaye agatimba, ariko muri kumwe. Witonde neza, ahangaha ni igihe muza mwashyingiwe muri kumwe gutya na vis-à-vis, atari kuvuga uti washyingiwe wenyine wabuze umugabo. Nubura umugabo uzamenye ko urwo ngurwo rwari urupfu. Ariko mu gihe ubona washyingiwe n'uwo muntu kandi musanzwe muri kumwe, cyangwa se si no gushyingirwa, ukabona nanone hari ibirori byabaye kandi ukabona muri wowe ni wowe byabereweho, ni mwebwe byabereyeho, ujye umenya neza yuko uwo muntu Imana iri kukwereka yuko uwo muntu yamaze kumwemera yuko azakubera umudamu, azakubera umutware, akakuyoborera urugo, akakubyarira abana. Uwo nguwo niwe Imana yamaze kuko shyiraho akadomo yuko ari we muzabana. Nyumurota izo nzozi ukabona mwashyingiwe, inshuti yanjye, hari abantu bazirota bajya banyandikira inbox bakamwita: "Ariko se ko twaruse gutya na gutya?" Ati: "Se bimeze bite?" Oya, ujye umenya neza yuko icyo gihe Imana ikukwereka yuko uwo muntu, nubwo murimo mukundana, ariko azakubera umutware, nubwo murimo mukundana akazakubera umufasha. Nta kuntu ari inzozi zo gupfa. Izo gupfa ni igihe urota ubona muri wowe washyingiwe wenyine, nta muntu muri kumwe. Icyo gihe uziyeze, kuko icyo gihe umunsi wo gupfa uzaba uri kwegereza. Ariko mu gihe uri kubona muri wowe uwo muntu mwashyingiwe, muri kumwe, cyangwa se muri mu birori runaka, ariko ukumva ibyo birori ngo ni mwebwe byakorewe, ujye umenya neza yuko iki ngiki ni ikimenyetso simusiga kikukubwira yuko uwo muntu, nubwo bimeze gutyo, hari igihe kizashyika akaba uwawe, hari igihe kizashyika akaba umwe mu muryango. Benshi na benshi bakunze kutabimenya cyangwa ngo babyite, ngo babisobanukirwe, rimwe na rimwe bakanasuzugura n'inzozi. Ntukosuzugura inzozi, inshuti yanjye, kuko inzozi zishushanya ibintu biriho kano kanya ndetse n'ibyo mu gihe kizaza, kuko nizo Imana ikoresha kugira ngo iganirize buri muntu wese utuye hano mu iyi si. Imana ivuga mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere ni ijambo ryayo. Uburyo bwa kabiri ni igihe ikoresha umuhanuzi agahanurira umuntu. Uburyo bwa gatatu ni igihe iza mu izo nzozi. Rero ni ubwo buryo bw'inzozi. Ntukazirote, ntukajya ngo mu nshuti yanjye waroteshejwe n'umubiri cyangwa se n'ibindi bitekerezo byawe n'izindi mayindi zigiye zitandukanye. Nurota izo nzozi, umenye umenye ko iki ngiki ari ikimenyetso simusiga Imana ikugusura, ikubwira yuko uwo muntu, nubwo murimo mukundana, ariko n'uwawe, nubwo murimo muri mu rukundo, ariko uwo muntu n'uwawe. Numenya rero, nurota kino kimenyetso, ukarota mubona mwashyingiwe, panga kujya gufata irembo, panga kujya gufata irembo, tangira upange imishinga y'ubukwe, tangira upange imishinga. Ikindi kimenyetso simusiga cya kane, ari nacyo cya nyuma, kizakwemeza yuko uwo muntu ari we Imana yakugeneye, ni igihe muri wowe rero uzumva, urugero, murimo murakundana muri relationship yanyu, ariko ukumva uri kurushaho kunguka ubwenge busasa, ukumva uri kurushaho kunguka ibitekerezo bishya. Ukumva muri buri gusa nkaho bikubwira ati: "Nimbana n'umudamu wanjye, urugero, nzajya mufata neza." Ukumva inshingano za kigabo ziri gusa nkaho zikuzamo wowe, inshingano za kigore ziri gusa nkaho zikuzamo, ukumva izo nshingano zikuza nkaho ziza muri wowe, muri mind zawe. Kandi ntimuri abana, ariko uri kwiga ukuntu muzabana, uri kwiga ukuntu uzamutwara neza, uri kwiga ukuntu uzajya ubasha kwita ku nshingano zawe nk'umugabo, uri kwiga ukuntu uzabasha kwita ku nshingano zawe nk'umugore, uri kwiga ukuntu uzabasha kwita ku bana bawe. Uri kwiga, urumva muri wowe hari nk'umuntu, muri mind zawe urumva ari nk'umuntu urimo kukwigisha, akwigisha ukuntu uzajya witwara mu bihe bizaza. Ujye umenya neza yuko Imana yamaze kugusura, kukwereka ukuntu wowe uzabasha kwitwara mu gihe kizaza. Iri kukwereka yuko uwo muntu, nubwo muri kumwe, n'uwawe. Igihe uzuva muri wowe urimo ufite mind nyinshi, urimo uri kunguka ubwenge busasa, Imana iri kukungura ubwenge busasa, ikubwira yuko uwo muntu, nubwo murimo mukundana, ariko niwe wawe, niwe muzabana. Ntukabisuzugure rero, nshuti yanjye. Menya neza yuko uwo muntu Uwiteka yamukugeneye kugira ngo abe umutware wawe. Icyo kimenyetso mvuze, nshuti yanjye, ni ikimenyetso Imana ikunze kunyuramo kandi abantu badakunze gusobanukirwa. Ukabona irimo iragusura, iba iri kugusura ikorana n'intekerezo zawe, ikorana na mind zawe, nikubwira uti ngo nubwo bimeze gutya, uwo muntu muzabana. Iri kukwigisha ukuntu uzabasha kumenya ukuntu wita ku mugore wawe, iri kukwigisha ukuntu uzabasha kumenya ukuntu wita ku mugabo wawe, iri kukwigisha ukuntu uzabasha kumenya ukuntu uzarera abana bawe. Iri kubikwigisha nubwo ukiri umusore, ariko uri kumva izo ntekerezo ziri kukuzamo. Icyo ngicyo ni ikimenyetso abantu batakunze gusobanukirwa ngo bamenye neza. Imana iba irimo igusura. Nimba rero bimwe muri bino bimenyetso wari usanzwe ubirota, cyangwa se hari ibyo wajyaga urota, uwo muntu umushyire mu rugo. Uwo muntu, hindura intekerezo, hindura mind zawe, reka kumushidikanyaho, reka kumushidikanyaho, reka kumufata nk'aho ari umunyamahanga ku buzima bwawe. Uwo muntu Imana yamukugeneye, tangira umwiteho, niyo nama nakugira. Tangira umukundwakazi, tangira umuhereze nanone ibirenze n'ibyo wajyaga umuhereza, kuko uwo muntu Imana yamukugeneye kugira ngo azakubere umutware cyangwa se akubere umudamu. N'ibyo bimenyetso bine rero nabateguriye bikwereka yuko uwo muntu murimo mukundana, Imana yamaze guhereza relationship yanyu umugisha, bikwereka yuko uwo muntu, nubwo murimo mufiyansanya, imbere ari heza, imbere muzabana, imbere azakubyarira ari wo mugisha wawe. Nibyo bimenyetso naguteguriye, inshuti yanjye. Iyi video rero nibigufashije, ntugende udakanda subscribe, hanyuma uyisharinga no ku bandi bantu benshi. Hari abantu benshi bakunze kuba bafite bino bibazo bimeze gutya. Iyi video nibigufashije, yisharinge, uyilikinge, wandike muri comment tubwire ngo "Nayikunze", hanyuma tukwandikiye mutubwire n'ikindi kintu twazakubwira tuzakigarukemo muri video y'ubutaha. Njye mwa muri kumwe nitwa Niyo Kwizerwa Eric. Rero ndabashimiye cyane mwebwe mukomeje kudukurikirana muri ahantu henshi hagiye hatandukanye. Muri Amerika turababona, Burundi, Bujumbura. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane, mungaragariza urukundo rwinshi cyane nanjye bikandenga. Abene iwacu mu Rwanda, muri Australia, Imana ijye bampera umugisha, mukomeze muryoherwe n'ibyiza YouTube channel yacu yitwa Hindura TV ibasitsaho. Ndabakunda cyane rero. Njye mwamuri kumwe nitwa Niyo Kwizerwa Eric. Tuzahurire mu yindi video. Ciao ciao, ndabakunda cyane, naho ubutaha.